byose gutaha aho tugomba gutaha ariko turarwanya niba turwana turarwana na FPR inkotanyi kandi iri organize niba organize nuko tugomba kuba turi organize nisi tukaba organize kuyiruta ubwayo kuko yo ifite ubushobozi ifite ibintu byinshi tudafite ifite imisoro y'abaturage ifite ibyiza by'igihugu ifite ya ibintu byose bitanga amafaranga mu gihugu irabifite ndetse ifite n'abaturage ubwabo ngubu irabafite kuruta navuga bo dufite kuri territoire ubu ngubu so ibyo rero biravuze ngo tugomba kwiorganiza tukaba organize kandi kindi tukumva ko organization ntabwo ibera kwitangaza amakuru ni nayo mpamvu nyine ubona abantu babona ibintu byavugiye mu itangazamakuru ukabona babaye abandi ukabona reactions zabaye nyinshi kubera ko nyine baraho ngaho gusa bacungira ku itangazamakuru ariko ntabwo ntibagira ahantu babarizwa cyangwa se ngo nabo bakumva ko bagomba kuba umwe muri abo bantu bashobora kugira impinduka noneho ugasanga ahubwo ni reaction gusa tugira kubera ko nyine tutari organize aye nayo mpamvu rero nyine mpamagarira abantu ko nyine ushaka niba ushaka gutaha ushaka gusangira n'abandi cyangwa se gufatanya n'abandi muri urugamba ariko buri gihugu cyacu ufite uburenganzira bwo kuza nawe ukiyoruganiza hamwe n'abandi kuko hari ibintu byinshi utazigera umenyera ku itangazamakuru harimo njyewe kamarade ntazigera nza kuvugira ahangaha nta na rimwe hari n'ibyo ndetse n'abandi bose ari byo batazigera baza kuvuga rimwe na rimwe uzabona byakozwe gusa ukabusha ukitotomba ariko nta kintu babihinduraho kuko hari ibintu bitavugwa cyane k'ibintu byitwa organisation n'ubundi bibera mu ibanga ejo bundi mbora ntuza nahoze mbona abantu bari ku muri zimubiro bya za initiative kambanda ukabona abantu bati ibintu byarateguwe ariko ntitwari duhari ntiwaruhari nyine kuko ntabwo kambanda agomba kuza hariya ngo avuge ngo turi gukora ibi n'ibi cyangwa se ngo turategura ibi n'ibi so n'ubundi ibintu byose bimenyekana ariko byavuye muri fase ya mbere ya organisation niho abantu bajya kubitangaza n'intambara ubwazo ndavuga kudekarara intambara cyangwa se n'abategura kurwana ubwabo kuva intambara zibaho nta muntu uvuga ko ari burwane intambara uyidekarara yabaye ndetse na operasiyo zatangiye ndibuka hikereraga mu gitero muri East ku muntu uza mu rwego rw'abasoviyete ntuzaba ambasaderi yabonye dekarasiyo y'intambara ntuza ingabo z'abadage zimaze gusenya ibintu byinshi cyane ingabo zarwaraga mu kirere z'abasoviyeti so ntabwo bigeze bajya kudekara intambara batarayitangira niko bigenda rero natwe twewe nk'abaturage tugomba kumva neza icyo tugomba kugira ngo dushobore kuba twataha kandi tukirinda ibintu byo kuvuga byo hari ukuntu mbona dufite imico itari myiza imico ya reaction gusa imico mibi yo kumva ko yo kutamenya icyo bisaba ngo abantu batahe ahubwo abantu bagahora tugahora aho kugira ngo twibaze icyo dukeneye ngo dutahe tugahora twibaza ibibazo tudashobora kuba twabonera ibisubizo rero ikintu cya organization y'abaturage bamaze kubona ko bakanamijwe bakaba bamubona bamaze kubona ko nta kundi ubutegetsi bugambiriye kubashyira mu bucakara cyangwa se n'ubundi buja uko byagenda kose bakenera ikintu cya organization kandi kitabera kuri interineti ni ikintu kigomba kubera mu ibanga cyane ko ubungubu n'ababwene turi mu ntambara iyo abantu bari mu ntambara intambara sivuze iki iyo utegura intambara imwe muri principe zo guza intambara ni uko ibikorwa byawe cyangwa se ibitekerezo byose bigomba kubera mu ibanga bivuze ngo rero ibikorwa by'ingirakamaro byose biba ntabwo muzigira mubyumva kuri radiyo ntabwo ari muri radiyo bibera mu magurupe yabo y'abantu nyine babitegura kugeza igihe noneho bazabisohora bakabyereka rubanda ni nk'umwana nabyigiranya nk'umwana uri mu nda umuntu aramutwita akamugendana akazagera igihe akamubyara abantu bakamubona bakabona n'umwana n'impinduramatwara cyangwa se n'abantu bategura gutaha bagomba kwemera tugomba kwemera kugira uruhare muri organization abantu benshi ntabwo twemera kugira uruhare muri organization uko impamvu abantu bataremera kugira uruhare muri organization kuko ni naho habera rya organization nayo iberamo ibintu byinshi reka mbasuhuze mugire agatima k'impinduramatwara tugiye kuganira nyine kuri organization tunasaba ko buri muntu nawe ufite inyota zo kwitangira igihugu cyawe wowe wumva ko wagumye utegereza wavuga uti se nabona hehe abantu dushobora gukorana cyangwa se organization ashobora kubamo ni gute natanga umusanzu wanjye mu kubona igihugu
uyu munsi ni uwawe ushobora nawe ubwawe kwitanga aho ukavuga uti nubwo nitanze nuwe n'abakuru urugamba ariko basigaye bazakomeza kuko ubu ngubu nta imikino yararangiye nta bitekerezo birubone igitekerezo kimwe cyitwa kujya mu rugo tukagerayo inyungu zacu bwite tukazireka byose twitaga inyungu tukabireka ku nyungu z'igihugu bwacyo so aho ngaha rero ngira ngo uyu munsi kuri itariki ya 23 uko 2023 so turaza kurebera hamwe ibijyanye ne na organization ubundi abantu kukise biyoruganiza ya nibivuze kukise ubundi twiyoruganiza tuyoruganiza kuko ngewe nta kintu ushobora gukora ngewe ndi separe na kintu ushobora gukora kamurade n'ukunda kuvuga ati ubumwe n'intwaro byacu nibyo bizaducungura tudashyize ubumwe nta kintu dushobora gukora kubera ko igishobora gutuma dutsinda uwo duhanganye ni uko gusa tuba turi kumwe buri wese agatanguye umusanzu buri wese hari agatanguye umusanzu imunsi rero turaza kurebera ingingo ebyiri muri ikiganiro cya kivuga kuri organization icya mbere turaza kureba ko organization mu by'ukuri ntibera mu itangazamakuru kandi ngo niho akazi kenshi kabera so organization rero iyo abantu ubundi iyo isomye neza iyo igisomye ibitabo bitandukanye by'abatubanjije muri urugamba rwo kubura igihugu cyacu ndetse na bakoze intambara zitandukanye ari classique cyangwa se gerera cyangwa se revolutionary warfare intambara z'impinduramatwara ubona ko ikintu cyose gihurizwaho no kuvuga ngo iri for organize abantu bagomba kwiyoruganiza bakaworuganize kandi iyo dusubiye inyuma mateka y'u Rwanda wenda nko urebye nka turebye ku mwanzi wacu FPR inkotanyi nawe buri yagize igihe cyo kwiyoruganiza agira ikihe cyo kwiyoruganiza agira cyo kwemfiltira impembe zose za MRND yemfiritira rume yemfiritira abaturage arabakonvenka ugeze igihe yateye yaramaze gutsinda umwanzi yarahanganye nawe icyo gihe ari we MRND ndetse n'abaturage b'abanyarwanda so ubwo rero nicyo kintu rero kigomba kumvikana na organization ni ngombwa wenda dusubiye inyuma se muri revolution ya 59 bariya baziriya mpimbanyi ugira ngo kayibane na bari abavandimwe be bafatanyije urugamba rwo kubura kiriya gihugu babanje bariyoruganije buri wese akagira ibyo akora buri wese akagira ibyo akora ngigira ngo ukurikiranye neza wa ushobora kubona ukuka ubona nk'ibintu rwasibo yarashoboye rwasibo ashobora kuorganiza abantu rwose kabahuza agategura n'uko inama ziba kayibanda akagenda n'abara bose bakagenda bose kugeza igihe bageze igihe bagashinga ishyaka nka parimehutu ndetse bagafasha mu Rwanda gukora impinduramatwara ku buryo byasabye organization rero buri kintu cyose gisaba organization natwe rero n'ubwo dushaka gutaha dukeneye organization hagomba kuba ikintu cya organization buri wese atanga mu musanzu so rero kenshi icyo namaze kubona rero muri organization ni ibintu byose bibera ni abayobozi abantu abayobozi abayobozi bamenyerwa muri organization impamvu bamenyerwa muri organization ni uko nyine ariho akazi kose kabera noneho ni naho burya abantu bitanga kuko akenshi ibintu byamaze kugera hanze hari abitanga ari maboneshi kugira ngo babone ariko muri organization nta muntu uri kubona ni ibintu ukorera muri sector ukoreramo cyangwa se n'uwo mukorana nta n'ubuzi ibintu ukora so ibyo ngibyo rero nubwo bwitangira uba buri aho ngaho nibwo bukomeye kuko igihe numva abantu batangiye nta kindi barakoresha uburyo bwabo ndavuga uburyo buri materiel barabukoresha ubwitange n'ibiki byose rero sutekereza ko ibyo rero byose niho bibera nawe rero niba ushaka igihugu niba ushaka gutaha witekereza ko hari igihe kizaza rero nuko abona ibintu byikubisa aho ngaho ubyuzuye noneho bakakubwira ngo genda nujya mu bintu byuzuye abantu bakagushorera uzamenye ko nta kundi nyine bazagushorera nyine n'imbaraga niyo bazaba zifite icyo bazaba kire no kugukoresha nabuze ndeba kimwe mu byatumije buri abantu bagiye muri FPR inkotanyi babeshwa nuko batigeze bamenya umupango wa FPR tibigeze bamenya ko FPR yubatswe bamwe bavuye mu Rwanda nibyo koko tibemeranye na MRND ibyo ntanduga ni kosa ariko tibatekereza ngo bavuye batari kose ikintu kitwe FPR ngotanyi ko cyubatswe tudahari ko tutazi uko cyubatswe noneho bizagenda bite ko cyubatswe ikintu cyubatswe tudahari cyubatswe tudahari nicyo cyashi ni fukire ry'ishyanga ntabwo tuzahandu byaturutse noneho bajyamo gusa kubera wenda batemeranaga na MRND ariko bibagirwa ko iki kintu batagikontrola
kagame ni gukora byemera aba citizen ashonga aba imyanya aba yemwe inababizi mu ngu aba imyanya no barabose bandi aba imyanya ariko ntambaraga bagira muri FPL barakora igihe kigeze cyo kubica kigeze arabica nuko nyine kubera ko kazi kabo kare karangiye kubera ko ntibigeze ntibazi ukuntu FPL yabaye organize ntabwo babizi sibyo rero nabwo natwe nibyo tugomba kwevita nanga aho turi hose nibyo tugomba kwevita kukumva kushora kujya mu bintu byuzuye ibye mu bintu byuzuye umuntu yibatse inzu akayiguhereza yuzuye n'ubundi iyo nzu ntabwo aba ari yawe mu by'ukuri ubuyituyemo ariko si yawe niyo wayiguhaye niyo yaguha n'ibyangombwa byose si yawe niyo wayiguhaye natwe tugomba kumva icyiza icya mbere cyiza cyo kwiyoroganiza ndetse tukumva ko tukanemera gutanga umusanzu wacu mu bintu bijyanye no kwiyoroganiza kugira ngo tutazatungurwa so n'ikintu nta sinzi ko nabona amagambo yagisobanura uburyo njyewe nyumva cyangwa se uburyo tucyumva nk'abarwanya impinduramatwara ariko organization ni ingenzi mbere ya bya bindi tubona abantu bateruye amabunda abandi bafite bari muri mu ngendo diplomatike burya haba habaye ibintu byinshi cyane ndetse iyo ugiye gusoma nk'ibitabo bimwe na bimwe usanga baravuga bati nk'inyeshyamba cyangwa se abaturage buryo barangije fase ya mbere ya organization mose donye ko bivuga muri mu gitabo cyitwa onugerera warfare cyangwa se mu kuntambura za kinyeshyamba kandi agihurizaho n'abandi bantu bagiye bandika nk'abacu gifara n'abaraba nabo ba tablet n'abandi benshi bagiye bandika ibitabo bigiye bitandukanye na the wow green so benshi bagiye bihurizaho bagahuba bakavuga bati ibyo ari byo sinyeshyamba cyangwa se abaturage ubwo bamaze kurangiza fase ya nyuma fase ya mbere ya organization ni ibihugu bike bishobora gutsinda ibishobora gutsindiza bene izo nyeshyamba cyangwa bene abaturage cyane niho nkatwe niho tugira amahirwe ubu dufite impamvu yo kurwana kubera ko Kagame ahimitego nshinga uko abishatse n'ubitegura kuyihindura nta mategeko ntaki so dufite uburenganzira bwo gufata intwaro cyangwa se bwo kugira ubwo gukora imoposition iri politiko militaire so ibyo rero n'ubundi rero ko byagira kose ntabwo ibyo wowe ubitegereje uri Kigali wowe ukabitegereje uri Kampala uri iki nta na hamwe ntagiye na kimwe bizigera bishoboka ndabizi ufite amafaranga wenda uravuga uti ariko se njyewe ntabwo nabijyamo mbigiyemo FPL yahita inyica abantu batuye Kigali bakanyica andi yadanje ariko muri organization ibyo byose bigira umurongo binyuramo kuko ntabwo abantu bose bazaza hano ku itangazamakuru nkanjyewe kamarade cyangwa se n'abandi basangiranye dufatanije urugamba ariko mu gihugu cyacu bari mu itangazamakuru cyangwa se bari expose organization ivuze ko nyine abantu bo bahura hahandi hatari mu itangazamakuru bakanariza ibibazo byabo bafite niba uri umunyemari utera inkunga ntabwo ukeneye si ngombwa ngo ukeneye protection ya organization ubwayo nta hantu uba ugomba kugaragara ni ngombwa ugomba kuba nyine ukora muri karandasitine ariko organization ubwayo ni karandasitine ibi bintu dukora ni ibintu bigomba kuba biri karandasitine ni nayo mpamvu nyine udashobora gutegereza ibintu byinshi mu itangazamakuru kuko mbona abantu benshi dusaba ibintu byinshi mu itangazamakuru kandi ibintu byinshi ntibishoboka ko byabera mu itangazamakuru kuko umusore aravuga ngo aduisi yo muginga Kagame ntabwo ari umusazi na FPL umunsi we ufashe ibintu ukabya expose nawe afite imbaraga akora contre-attack kandi akakurimbura so ni ibintu rero dukwiye kumva tukumva icyo bisaba tukareka vraiment kuguma kubibitama mbuga kandi turi abantu bakuru bakuze so rero umukinnyi muri organization nta muntu ukwiye kugira ubwoba bwo kuza muri organization muri cyane muri fase ya organization ndavuga iyo mvuga organization ntabwo nivuga ishyaka ndavuga periode muri igihe cyo kwishyira hamwe abantu ngo barebe icyo bakora so uko waba uri kose ni waba uri Kigali uri muri RDF nawe ufite aho ushobora gukora kandi ugaparticipa muri organization kandi hagira umenya ntabwo ari ngombwa ngo uzazuvugire hano cyangwa se ngo ngugire aho uhurira n'abandi mu manama cyangwa se n'ibindi byose ahantu ni waba uri muri FPL ukoreramo kuko turabizi ko muhari kandi murimo kubera ko mudakunze FPL tuzi ko murimo kubera ko ariho hari amahaho ntabwo rero tubategerezaho ko muzicara ngo mupfe ngo abana banyu bati bareke kwiga muzayobokana ibyo turabizi kuko yikuba ibyiza byose by'igihugu ibizi ni politiki yayo kugira ngo mubure amahwemo nyine muyiyoboke kubera ko n'ayandi mahitamo muzamufite ibyo rero namwe mugomba kubimenya rero wafatanya n'abantu urugamba kandi wari muri FPL
bafatanye n'abandi uri muri polisi uri muri inkera gutabara uri umudaso uri nyumba kumi uri ibintu byose ko waburi aho waburi hose wafatanye wabafatanye n'abandi uri umugwiza atunga uri umucuruzi uri umunyonzi uri umunyeshuri aho wabuba hose naho wabarizwa kuko ntabwo umwanzi wacu ntabwo afite ubushobozi bwo kurebera hose icyarimwe nakubwiza ukuri uko muzehe matata ni ukunda kuvuga ngo umwana ngo Kagame ngo FPR nitwe twitize amaboko naho iyo nta maboko kugira naho twebwe rero naho mu buryo bwa organization nta kintu na kimwe dushobora gukora tutabaye organize mu gihe cyose burya wicara nta wicara utavuga uti tuzataha ukicara utito ariko ntiwibaze ngo uvuge ngo ariko tuzataha gute ngo wumve nyine ubaye responsable ushake abandi bantu ubabaze utari ko bigenda bite nagira urwange ruhe ruhare ntabwo ibyo bintu bizigera bigerwa kuko mu by'ukuri ntabwo bishoboka birasaba kugira ngo ugire ibindi ukora bitari ibyitangaza amaguru ugireho nawe ugire aho utangira ibitekerezo bya bindi bidashobora no kuvugirwa ahangaha ibyo wifuza nyine ntabwo bizigera bigaragara mu itangazamakuru ya dusoreza ku ngingo ya kabiri rero navuga ko ibintu bya organization bigombera ikinyabufura ubumenyi n'agatima k'impinduramatwara tugeze nko kinyabufura ikinyabufura kuko hari kimwe mu bintu nyine abantu batagira ahangaha turi mu ntambara intambara rero igombera ikinyabupfura igombera ikinyabupfura igombera discipline abantu bakagira discipline bakamenya bakiga kumenya uko ibintu bigenda ndetse no mu kinyabupfura bakagira discipline isanzwe ku buryo bamenya protocol uko igenda ntibumve ko ibintu byose bizabera ariko nabyo nyine binajyana n'ubwo bumenyi ahangaha niho abantu bigisha babonera amakuru nyine ahagije bakumva bakagira ubumenyi uko ibintu bikorwa bite kuko kimwe mu byo namaze kubona wera ngene kuri statistique ngeze z'ibiganiro nakoze nibyo nabonye ahandi ntabwo abanyarwanda bashaka kwiga abanyarwanda barashaka byacitse ugiye kure no mu YouTube channel cyangwa se no mu radio cyangwa se no mu bakuru n'abakoresha kuri za Facebook na za Instagram n'ahandi ni abantu just bababwira ibintu bashaka kumva imitwe y'ibiganiro ivuga iti byakomeye Kigali bayifashe byakugiye ko umuntu akumva ko Kigali yafashwe se nande ngo byakomeye ngo Kigali yatangaje ingabo 2000 ngo byakomeye ibintu by'amafotoshop n'iby'abantu bahugiyemo noneho bigubina na FPR ibyo irabizi kubiri kubita mu bantu abantu nyine bakibera muri icyo kintu cy'ikigare kuko ntabwo bashaka kujya ku musingi barashaka rero kubaka inzu nta musingi yubatse kandi niba koko dushaka gutaha muze tujye mu musingi nirisize umuswa rivuga ngo mugari mu giswa rivuga ngo ushaka ikintu cyo musingi tandi ugomba kunama tanga cyavuga ngo ni lazima winame ugomba kunama nyine ugomba kujya mu musingi tandi ukajyamo nyine ukakira ikintu ushaka so natwe rero niba dushaka gutaha tugomba kwemera ko tugomba guparticipa muri organization tukemera ko tugomba guparticipa mu gutangira iyo misanzu itagaragara itanazwi abantu batabona hari ntabwo ibintu bishobora kuvugirwa hano ntabwo ibintu byose bya organization bishobora kuza ngo bibere mu itangazamakuru ntabwo byashoboka urugamba niko rugenda kandi nimwe muri discipline abantu bakagira ubumenyi intambara z'impinduramatwara zikorwa gute fazi ya mbere ni iyihe fazi ya kabiri ni iyihe fazi ya gatatu ni iyihe abantu bafite ubutegetsi bute bate bigenda bite iyo umwanzi akoze reagisiyo imeze gutya abantu bitwara bate ariko nyine kubera ko ibyo byose abantu batabona umwanya wo kubyiga batanashaka no kubimenya nuko nyine ntibabazi bapfa kugenda bacika intege ubusa n'inshingano n'igihe rero cyo kumva ko iby'agaciro bigura agaciro niba koko niba abantu tugomba kumva ko ibintu byo kubohora igihugu ni ishuri rikomeye mose donge yaravuze ngo ni kaminuza uko ngenda mbyinjiramo uko ngenda ngira ngo uko ngenda mara mu mwanya sinasanze kuko ibyo mose donge ibyo avuga ni ukuri ni kaminuza ntabwo ari ibintu uko abantu bayifata siko biri ni ibintu bisaba kugira ngo abantu babikurikirane bigire ku masomo babonye bigire ku masomo yabonye ahandi basome bagire gute bakora amakosa bayakosore nka kwa kundi nyine dukuriye twiga mu mashuri asanzwe
ubwo rero hagombera agatima k'impinduramatwara. Impinduramatwara ni ngo kuvuga ngo ni ukurikiza inyungu zacu bwite, tukumva ko duharanira inyungu z'igihugu, gukoresha kw'abanyarwanda izo ndangagaciro nyine. Agatima k'impinduramatwara ntabwo byoroshye kuba ukorera udufaranga twose tugendera muri izo gahunda za organization zo kwiyoruganiza. Ya impamvu ariga tudatsinda, impamvu tuguma mu buhungiro, twanze kwemera kunyura muri fase ya organization. Turashaka byacitse kandi koko iyo urabona nk'ubu ngubu ufashe icyemezo cyo kuvuga ngo umuntu aguhaye, urakumva n'abantu basaba amafaranga kandi koko nibyo ni ingenzi arakoreshwa, ariko amafaranga atagira organization ntacyo amaze. Uwaguha amafaranga ngo urugero wenda nta kintu wayamaze utaranyuze muri fase ya organization, ntabwo uyu munsi wavuga ngo guhagurutsa ingabo wenda uzira zifite uzifite ubunaka cyangwa se ngo uhaguruka ngo ugiye kurwana utariyo rugaraje, ntibyakunda. Niwaguha abasirikare ibihumbi n'ibihumbi agize ntibyakunda, hakwagiye hagombera organization, fase ya organization y'abantu bakamenya ngo bazakora iki bizagenda gute, abantu bakora planning y'ibintu bakeneye n'ibyo bakamenya, bakabona fase yo kumenya umwanzi, fase yo gusobanurira abanyarwanda impamvu y'urugamba, ibintu byose bikaba bihari. So rero ibi niyo kimwe mu bintu biteye impungenge, ni ukubona nyine abantu tugira resurrection gusa z'ibintu bibaye, kandi rimwe rimwe ukabona ko biterwa n'uko ari ikibazo cy'ubunebwe cy'uko tudashaka, ntabwo dushaka ibintu bituvuna, turashaka ibintu bitatuvuna, turashaka ngo umuntu aze kuri radiyo ababwire ibintu n'akari murore kandi ntigashoboka. Ibyo rero tuzaguma kubitegereze, ntabwo tuzayibona. Rero nsaba ngo wowe ushaka kubohora igihugu cyawe, wowe ushaka kugira uruhare mu kubohora igihugu cyawe, wowe ushaka gufatikanya n'abandi, wowe ushaka kujya muri reality ukava muri fantasy, ushobora gukontakta radiyo y'impinduramatwara, ushobora kwandika, murabona nimero aho hasi, ushobora kujya kuri website, ushobora kureba mu buryo bwose bushoboka, telefone kuri Telegram, kuri WhatsApp, ushobora no guhamagara bisanzwe ku buryo bumwe cyangwa se ubundi, nawe ukagira uruhare rwawe, ugatanga umusanzu wawe. Icyiciro cyose waba ubarizwamo, aho waba uri hose, ibyo waba ukora ibyo ari byo byose, harimo umwanya wawe kandi umutekano wawe na n'ubundi uri garanti, kuko inzira zose umwanzi turamuze, we know our enemy, tuzi umwanzi duhanganye nawe, tuzi n'ibyo ashobora gukora, ntugatekereze ko tutazi ibye. Kandi buri munyarwanda wese tuzi kondisiyo arimo n'icyo akeneye kugira ngo nibura ashobore gusaba yivinga, kuko na n'ubundi urugamba rugomba kuzarangira tukiriho, kugira ngo tubone ko tubohora igihugu cyacu, amahoro ku bantu bose ndetse n'uburenganzira bw'ibanze. Ubwo ni ubutumwa buruta intumwa, kutavangura abana b'u Rwanda ndetse no kumva ko ibyiza byose by'igihugu bigomba gusaranganya abana b'igihugu. Ubwo ni ubutumwa buruta intumwa, kandi iyo ni imitekerereze tuba twiteguye gupfira buri munsi. Ngaho rero mugira agatima k'impinduramatwara, ni inshuti yanyu kamarade.